Dore icyana cyo mu nkuta, icyana cyo mu byondo, cyo mu mitanzaniya, ndagaswa, icyana cyo mu gihwagari. Kinguyeho se ko mbona utangiye kunyanikiraho inyuma se? God have mercy, Ndagaswibara. mercy upon us. Kwanza igira hino nkuzunguzeho umunwa, ndagaswi, ndabona wowe utangiye kuwukingura. Ubwo se nkawe mu by'ukuri umpagarikiye iki? Ni iki kizima umbwiye so? Come on, ndaguhagarika se ugatangira kundiraho voka, tangira kumpatira w'ibirayi? Ha? Ni njye wayobye cyangwa niwe wayobye? Come on, byaratubabaje mamen, twe byaratubabaje. Ugize ngo iki? Urumva? Ngaho ziba, nabyumvishe. Ngo nguhagarikiye iki? Ndashaka kugusaba ubuntu bw'ubukundo, rukundo hafi aho ngaho, kandi uragenda ari uko mbubonye. Come on. Ngo ubuki? Ubwo buntu bw'ubukundo se ni ubuki ahubwo? Nushaka ubwita uburavu, ubupende cyangwa ubuteme, ikizima ni uko ngomba kububona. Tagaswingingi tangiye kunseraho n'amasaka se noneho. Cyasu, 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 cyasu. Nakubwiye, ndashaka ubukundo. Turashize none. Ubukundo. Ubundi se urukundo ni uko nguko barusaba, ngo ni udukundo, ngo ni ibiki? Ntabwo ari gutyo barusaba, bureka ko nta n'urwo naguha. Tagaswingingi, ngo nta n'urukundo wampa? Njye se ubu se urashaka noneho nguterete? Amen, njye ntabwo njya ntereta. Kabiri kangahe ugeze wumva uwo naterese se? No be juju be that. Ahubwo byari byanjabutse. Nabaye. Mbanze ntawaze mu kinwa, ndagaswa, mbanze mpatawaze gaswengenge. Twebwe twoza no mu mwobo wangu. Abe bahar nikal. Ubundi mbone kukwambariraho gaporo. Ariko ikibabaje ni iki ngiki. Cyangwa ni uruhinja rwama musosi. Are you mad or something? You are a bad guy. 820 820 820 820. Mi ò ní sọ̀rọ̀ kankan. Maze I love you. Ariko ubu narumiwe. Nyine reka nanjye noze ndebe ko twazaseka. Wowe uraseka kuko wogeje, njye ntabwo nogeje. Reka nanjye mbanze noze. Something. Na me get zazu. Ese ubundi ntaho ugira uba? Are you mad or something? Yes. Yeah! Mwana, ntabwo ushaka koza mu mufurege se? Ntabwo ushaka koza iyo rigore? Nabaye. Cyangwa uratekereza ko njye nshaka kugusoma utogeje rigore? Usoma ndetse n'urukundo ushaka ntiwarubonye, ngo urasomana. Agaswingi, ngibaze narubuze. Njye nabuze urukundo se? Urarutoragura se? Se ubundi nta hantu ugira uba? Photo. No be juju be that. Rebera mwene Gakwandi, ndagaswe, mwene Gakwandi yanyanikiye. Uyu munsi ninjye nawe, ku buryo na Gakwandi arabimenya. Amenye ibiki se? Agaswe, kandi arara nguteye umurara. Burya azaza yitwa niga. Ubu ibyo nibyo wampagarikiye rero iminota. Uyu munsi ndararana ubukundo bwawe. Ahubwo si ibyo bintu by'ubukundo wahereye karuririmba, ibyo ni ibiki? Ahubwo akirahamagara siko umubwire ko warongowe ndagaswa. Turashize none. Kirasa. Mbamubwire iki? Urayifata si cyane uyifata. Ndayifata. Kandi urajya uvuga amagambo nkubwiye. Banza uyikompoze kwanza ushyiremo nomero za siko. Nuzanga guca mushyiremo n'iza nyoko. Are you playing? What type of plane is this? Yavuga ngo uyu munsi narongowe. Wibeshye kandi unyuranye n'ijambo nkubwiye. Papa, uyu munsi narongowe. Mubwire ko kandi nta n'inkwano bazatanga. Indaya mbaya. I don't want peace. Uyu munsi kandi nta n'inkwano bazaguha. Kubera ko basanze ntari isugi. Ariko ikibabaje ni iki ngiki. Vuga se. Uravuga ntuvuga. Kubera ko basanze ntari isugi. Indaya mbaya. Kubw'iyo mpamvu muhambira imyenda yanjye muyinzanire. Uravuga ntuvuga. I want problems always. Ngo nimuhambire imyenda yanjye muyizane. Vuga kandi ngo ndagasa. Vuga ngo papa ndagasa. Urabivuga ntubivuga. Kwanza mpereza iryo Olivier mvugane naryo. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo wajye bakakogosha ukazira iwanyu. God have mercy upon us. Yo vie, mambo vipi? Tagasikwingingi sinagiye kunyweraho ikigage vie. Tagasikwingingi umukobwa uyu munsi ndamutambika ingondo warash. Ndamutera n'umutiba nyine. Ejo bundi tuzaba dufite kibwa. Ngongweke. Ariko vie. God have mercy upon us. Tagasikwingingi umusaza wagira ngo ari umuziha w'urushishi. Come on. Kwanza reka negeke utakomeza no kumarira umuriro. Hari ikindi se? Umusaza aravuze ngo twara iryo shyano. Imbere tugenda ujye gusasa ndashaka kwitambika. Hanyuma se ndajya gusasa. Ntabwo urasasa hano ku isi. None utuye hano ku isi. Mvuze ngo iki? So nta kumpaye wumva se? Stop. Ugomba kujya ugenda nk'umurara, ukarya nk'umurara, ukaryama nk'umurara, kandi ukavuga nk'umurara. Wongera unzaneho zere burage 038 avu. Burya njye nayakuramo nkayoza nkongera nkayasubizaho. Guhera uyu munsi ugiye kujya witwa papa wa mama w'abarara. Harya wambwiye ngo ngusabe urukundo. Twengeye. Sha. Ndabizi benshi wabariye inkoko, abandi wabariye ubufi. Wari nabo mwariye n'ubutiki. Aho nanjye uzabunge waraye. Nge ndica ndi ikinyomoro. Nge ndi ikinyogote, nge ndi ihuku. Nge ndi ikinyeti, ndi igikanka we. Ngewe ndi nyamweru, nge ndi nyarwasa. Banyita mubi. Kwanza tugende. Tagasikwingingi. Ndakubwira ngo ugende nk'umurara ukagenda nka Soni. Twagiye. Ko uhagaze se, twageze ku isi cyangwa turacyakomeza? Harya ngo urashaka kugera ku isi? Nese ko umuntu uhagaze nk'uwagezeyo? Uzajye ku burimbi, ubuzenguruke, urebe ubufoto buriho, nurangiza ukinguremo imbere winjiremo, icyo uzasangamo muzavugane. Noneho niho ngiye Let's go, come on. gusasa. Twagiye. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo.